Reka mbifuriza amahoro y'Imana mwese mukurikiye Umusanzu Media, tuje kubagezaho amakuru akomeje kuvugwa hirya no hino mu isi, ariko nyuma yayo tubafitiye n'amakuru yaranze umwaka ushize w'2025, ariko mu bijyanye n'ibikorwa remezo yakozwe hano mu gihugu cy'u Rwanda. Reka dutangire aya makuru tuyahereye hano mu Rwanda, tubabwira ko mu karere ka Kayonza hari umurambo w'umusore wasanzwe mu mufuka. Ese wasanzwe hehe? Byari byagenze gute? Reka Marie Rose aturamburire byinshi kuri iyi nkuru. Umusore w'imyaka 22 wari ufite ubumuga bwo mu mutwe wari umaze iminsi 2 aburiwe irengero. Umurambo we usanzwe mu murimo w'ibigori, iruhande rwawo harambitse ferabeto. Uwo musore witwaga Jean de Dieu Nkurunziza wari ufite imyaka 22 yabanaga n'ababyeyi be mu mudugudu wa Nyacyonga mu kagari ka Shyongo mu murenge wa Nyamirama mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba. Masaha 3 za mu gitondo kuri wa gatatu nibwo abana bari barimo kwahira basanze umurambo we mu bigori, iruhande rwawo harambitse ferabeto. Abatuye mu mudugudu wa Shyongo ahabonetse umurambo w'uyu musore bavuze ko umurambo wasanzwe mu bigori by'umuturage, iruhande rwawo harambitse ferabeto. Jean Paul Kagabo, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirama, yatubwiye ko umurambo wa Nkurunziza wasanzwe mu bigori ndetse ubu hatangiye iperereza ku rupfu rwe. Ku wa gatanu hari tariki 14 Mutarama uyu mwaka, umuhanzikazi w'icyamamare mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana muri Afurika y'Iburasirazuba Rose Muhando yasezeranye n'umushumba Pastori Lumbasi mu buryo bwagizwe ibanga, bicyashyira iherezo ku byari bimaze igihe bivugwa ku buzima bwe bwite. Aya makuru yemejwe na Pastori Lumbasi ubwe mu materaniro aherutse gukora vuba aha, aho yatangaje ko we na Rose Muhando bamaze igihe batangira urugendo rwabo rwo gushyingiranwa, kandi ko byose byarangiye mu mahoro nyuma yo kurangiza ibisabwa n'umuco harimo no gutanga inkwano. Naho mu mikino, ikipe y'igihugu ya Senegal n'iya Maroc zerekeje ku mukino wa nyuma w'igikombe cya Afurika cya 2025 kiri kubera mu gihugu cya Maroc. Ni imikino ya kimwe cya kabiri igikombe gihuza ibihugu byo ku mugabane wa Afurika. Umukino wa Senegal na Misiri ukaba wararangiye Senegal itsinze Misiri igitego 1-0, itayerekeza ku mukino wa nyuma. Naho kuri Prince Moulay Abdelrahman Stadium, ikipe y'igihugu ya Maroc yari imbere y'abafana bayo yacakiranye na Nigeria. Iminota 90 yarangiye ari ubusa ku busa, hitabazwa iminota 30 y'inyongera nayo ibi y'ubusa, bityo hitabazwa penalty. Umukino warangiye ikipe y'igihugu ya Maroc yinjije penalty enye, naho Nigeria yinjiza penalty 2. Maroc hita ikomeza ku mukino wa nyuma, hizacakirana na Senegal ku munsi wo ku cyumweru isaa 3 z'ijoro n'ubundi kuri stade ya Prince Moulay Abdelrahman Stadium. Hanze y'u Rwanda, reka tubabwire ko mu bakandida 8 bemerewe kwiyamamaza, Yoweri Kaguta Museveni usanzwe ayobora iki gihugu cya Uganda ari uri imbere mu matora. Ibyavuye mu majwi amaze kubarwa mu buryo bw'agateganyo bigaragaza ko Museveni afite amajwi 75.4%, naho Bobi Wine we akagira amajwi 19%, mu gihe abandi bakandida basaranganyije hasigaye nk'uko byatangajwe n'ikinyamakuru Channel 7 News. Uretse abakandida babiri bakomeye, abandi bakandida barimo Mugisha Gerard Muntu, Robert Kasibante, Joseph Mibirizi, Nathan Nandala Mafabi, Frank Bulila na Mubaraka Selunga Munyagwa. Reka amakuru yavugwaga kuri uyu munsi nyasoreza ahangaha. Njye nitwa Daniel Niyonkuru. Reka mbasigiremo amakuru yaranze umwaka wa 2025, no kuvuga umwaka ushize, ariko mu bijyanye n'ibikorwa remezo hano mu Rwanda. Bahaye ikaze muri aya makuru yaranze umwaka mu bikorwa remezo, mugiye kugezwaho nanjye Daniel Niyonkuru. Mu gutangira aya makuru, mu nkuru twabagejejeho uyu mwaka zijyanye n'ibikorwa remezo, reka tuzihere kuri iyi, aho mu karere ka Musanze kari gakomeje urugendo rw'iterambere ry'ibikorwa remezo byo guteza imbere umujyi wako wa Musanze mu rwego rwo kugera ku cyerekezo 2050 u Rwanda rwihaye. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe iterambere
ry'ubukungu Clarisse Uwanyirigira yavuze ko hari imishinga yari iri gukorwa ijyanye n'ubwikorezi nk'umuhanda uva kuri Jesco ukagera ku Rugaga Imbaraga n'indi ijyanye n'ubuzima, ndetse kandi imwe muri iyi ikaba yari iri kugenda igana ku musozo. Mu muhanda wa kaburimbo uzakorwa, navuga ko uriya muhanda ufatanye n'indi mishinga. Umuhanda uzafite ibirometero 2.3, ariko ni umuhanda uzajyana n'ibikorwa remezo bijyanye n'imibereho myiza. Hazubakwa poste de sante, hubakwe ECD, ndetse buriya hariya kuri uriya muhanda tuzahubaka n'ubwiherero rusange. Uyu muyobozi kandi yavuze ko mu mwaka utaha 2026 naho hategerejwe imishinga minini irimo wo kwagura parike y'ibirunga. Uyu mushinga ukazajyana n'igikorwa cyo kubaka inzira z'amazi ava mu birunga ku buryo atazongera kwangiza imirima y'abaturage. Dufite umushinga mugari wo kwagura parike y'ibirunga, nari mwibagiwe. Ni umushinga dufatanyamo na Minisiteri y'Ibidukikije, dufatanyamo na RDB, dufatanya na REMA ndetse na Meteo Rwanda. Ni umushinga rero uzadufasha kugira ngo hagurwe parike y'ibirunga, ariko n'imibereho myiza y'abaturage begereye parike y'ibirunga ikomeze kwiyongera, kuko abaturage begereye parike y'ibirunga bazubakirwa umudugudu mwiza witwa Smart Green Village, baba batuye ahantu hamwe bameze neza kandi batekanye, kugira ngo n'ingagi zacu tuzibungabunge zo mu birunga, dore ko twinjiriza amadevize menshi cyane. Ndetse uwo mushinga harimo na gahunda yo kugira ngo hirindwe ariya mazi ashobora guturuka mu birunga ndetse n'andi yangiza imirima y'abaturage n'ahandi hatandukanye. Naho abatuye mu murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera, by'umwihariko aho mu kagari ka Cyugaro, bo bashimiraga ubuyobozi kuba bwarabagejejeho umuriro w'amashanyarazi bahawe, kuko ngo wabakuye mu mwijima ukabaha n'uburyo bwo kwihangira imirimo. Bamwe bakaba bafite ibyuma bisya, amasaro de coiffure n'ibindi bitandukanye. Iby'inkuru yakorwaga ariko hakaba hari hakiri bake batarayabona, ni mu gihe ubuyobozi bwavugaga ko ngo nabo basuwe n'ababishinzwe kuyabagezaho harebwa uburyo nabo bayabona. Mu bindi twabagejejeho, Leta y'u Rwanda ibinyujije muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo yatangaje ko hatazongera kwandikwa moto zikoresha lisansi, ahubwo ko hemewe iz'amashanyarazi. Guverinoma y'u Rwanda ikaba yaravugaga ko guhagarika ikoreshwa rya moto zikoresha lisansi bigamije kurengera ibidukikije, hirindwa ibinyabiziga byohereza ibyuka bihumanya ikirere. Ku ruhande rw'abamotari bo bakaba baravugaga ko ibi byajyanishwa n'ubuziranenge bwa moto zifuzwa ari nazo zikoresha amashanyarazi, hashingiwe kongeraho bafatira bateri n'ibindi. Ni mu gihe ariko Minisitiri w'Ibikorwa Remezo Dr Jimmy Gasore yari yatanze icyizere kuri ibi bibazo byagaragazwaga. Twebwe ikibazo nk'izi moto tugira no k'umuriro ushiriramo hafi cyangwa batirukaye, bigasaba ngo ukorere hafi kubera batiri ziri muri moto. Ariko ino moto ifite batiri hirya no hino, ahantu hose ukabona batiri, cyangwa bakazana batiri nibura yakora ibirometero birebire, kuko umuntu anywe esanse ashaka, bakavuga ati nujya gufata batiri urafata batiri ya 6 nk'uko n'umushoferi wa esanse nyinshi bitewe, ariko kwera batiri aba ari igiciro kimwe, bituma twizengurukaho cyane. Iyi ngiyi icyo ukora ni uguhindura batiri gusa, ahubwo ikibazo gihari ni ibirometero bikeya ya batiri ikoresha, cyangwa se kuba wayivana mu mujyi wa Kigali ukaba wayijyana mu ntara, umuriro wagushiriraho ukabona aho ukura undi. Ibyo nibyo bikenewe kurebwaho kugira ngo ya moto ibe ifite ubushobozi bungana n'ubwo yari isanzwe, kubera ko ubushobozi bw'umuriro wayo ari buke ntabwo igera kure. Turasaba yuko ahantu hose bahashyira za sitasiyo z'amashanyarazi, noneho ku buryo aho wagera hose wabasha kuguranisha batiri bitakugoye. Ikintu cya mbere, imvura imanutse gutya ikagwa, iriya moto yahita yirukanka agatsimba mu nda. Hari ibyuma biba birimo hariya ngo iyo bimaze kunyagirwa, ngo moto ntabwo iba ikigiye witegera rifani ikagenda. Ikindi cyayo, hari ahantu bashyira amavuta, ubwo iyo ya mavuta ashizemo feri irabura. Ni ukuvuga ngo aho ngaho haba habayemo ikibazo cy'uburangare bw'umushoferi uyitwara. Naho ibyo kuvuga ngo ikibazo cya feri, ngo kuvuga ngo yabura feri mu buryo nyine n'urugendo bw'imikoreshereze yenda bw'umuntu yitwara, yarangana n'amavuta yenda akagera ugashiramo. Ibyo bibazo byose abanyarwanda babaza, moto zidafite imbaraga, batiri zishira vuba,
aho ugenda ugasanga batiri ntiruzura kandi uyikeneye. Bose twagiye tuganira kuri ibyo bibazo n'abamotari mu makoperative yabo, abayobozi babo, tukaganira ku buryo dufata icyemezo uko ibikorwa remezo byiyongera. Ubwo turi no gukora ngo twongere charging no kugurana amabatiri mu gihugu hose. Ingabo na polisi zubakiye abaturage bo mu murenge wa Rusenge, akarere ka Nyaruguru, igikorwa remezo cy'iteme muri gahunda y'ibikorwa byahariwe ingabo z'u Rwanda na polisi. Iteme ryabaye igisubizo kikavana abaturage mu bwigunge bwari bwarabaheranye bwo kubura uko bagenderana no guhahiranira n'abaturanyi babo bo mu yindi mirenge bahana imbibi. Ni ikibazo cyari kimaze imyaka isaga 10 abaturage bagorwa no guhahiranira n'abaturanyi babo bo mu murenge bahana imbibi wa Gishamvu mu karere ka Huye, bitewe n'uko iryo teme bifashishaga ryari ahantu ryari ryaratwawe n'ibiza by'imvura. Ubufatanye bw'inzego zishinzwe umutekano n'abaturage bubatse iki kiraro nk'uko cyari cyasabwe n'abaturage bo muri uyu mudugudu wa Munanira, akagari ka Gikunzi. N'amamodoka y'abagazanye inyongeramusaruro kubera ko hano bahinga nazo ntabwo zashoboraga kugera aho zinyura, ndetse imodoka zabaga zizanye n'ibifasha amarerero y'abana naho cyari ikibazo. Ariko hamaze gukorwa iri ngiri, twishimira uyu munsi ku nshuro ya 31 twibohora yuko ari igikorwa kimwe cyagezweho muri aka kagari ka Gikunzi, kandi abaturage nabo bishimira cyane kubera yuko uko bari mu icuraburindi badashobora kugenderana mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu ikibazo cyakemutse. Ikindi kandi ni ukubasaba nyine kugira ngo bakibungabunge, birinde umuntu ushobora kucyangiza kandi banakibyaza umusaruro. Mu bindi muri uyu mwaka, abatuye mu turere twa Kayonza na Kirehe mu ntara y'Uburasirazuba bw'u Rwanda bavugaga ko imijyi y'uturere twabo yemejwe nk'iyunganira umujyi wa Kigali, gusa bakaba baravugaga ko hakiri byinshi byo kongeramo. Urugero nko kuba usanga hari imihanda myinshi yo mu makarisi itarimo kaburimbo ndetse nta n'amatara yo ku mihanda ahagije. Ni ikibazo ubuyobozi bw'utu turere bwasubije buvuga ko buticaye kuko bari kongera ibikorwa remezo muri iyo mijyi banatunganya amasite yo gutura ku buryo batangiye kuyakatamo imihanda bafatanyije n'abandi bafatanyabikorwa n'abashoramari kugira ngo iyi mijyi koko yuzuze ibyangombwa by'imijyi yunganira umujyi wa Kigali. Hari gutunganya amasite yo gutura, ubu hari amasite arenga 3 yanashyikirijwe n'inama njyanama kugira ngo yemeze n'ayaremezwa. Ubu twatangiye gukatamo imihanda, so n'urugendo narwo dufatanyije n'abikorera ibikorwa by'ubucuruzi n'ibindi. Umushinga umwe twahereyeho ni uwo mushinga wo kubaka isoko rya Nyakarambi. Hari n'ibindi bikorwa byakorana n'abashoramari bifuza gushyira inganda mu cyanya cy'inganda. Hari n'ibindi bikorwa bigenda bikorwa mu rwego rwo gufasha aka karere karimo twavuga nk'ibikorwa remezo bigenda biza bitewe n'imishinga yihariye, gushyira ibikorwa remezo by'ingenzi mu mujyi hose, haba amazi, haba umuriro. Mu rwego rwo kunoza ubuhahiranire no guteza imbere imibereho y'abaturage, mu karere ka Gicumbi hatangiye kubakwa imihanda ya kaburimbo ingana n'ibirometero 15 irimo n'umuhanda wa Byumba Ngondore. Ni imihanda yitezweho koroshya ingendo no guteza imbere ubucuruzi muri aka karere ka Gicumbi. Ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi nabwo bukaba bwaravugaga ko iyo mishinga y'imihanda ya kaburimbo izatuma ubuhahiranire bworoha, iterambere rikihuta kandi bigahindura isura y'aka karere kabo. Mu bindi twabagejejeho muri uyu mwaka mu bikorwa remezo, abatuye mu kagari ka Kayenzi, umurenge wa Ntongwe, mu karere ka Ruhango bubakiwe isoko ryitezweho ko rizabafasha gukemura bimwe mu bibazo byaterwaga no gucururiza aho babonye bigatuma ibicuruzwa byabo byangirika. Mu mujyi wa Kigali muri gare ya Nyabugogo hashizwe ivuriro ry'ibanze poste de santé. Abagenda n'abakoresha iyi gare bakaba baravugaga ko rizabafasha kubona ubuvuzi bw'ibanze bwihuse. Ni mu gihe Emma Claudine Ntirenganya, umuyobozi ushinzwe itumanaho n'uburezi mu mujyi wa Kigali, yasobanuye impamvu yatumye bashyiraho ivuriro ry'ibanze muri iyi gare ya Nyabugogo. Ibyo tukaba twarabitewe n'uko nk'uko mubizi n'iryo vuriro ryonyine rihari, ubusanzwe nta ryahabaga. Kubera ko rero nta vuriro ryahabaga,
hashoboraga kuba haba ikibazo runaka ugasanga kuba umuntu yatinda kugezwa kwa muganga bizamugiramo n'urupfu cyangwa se n'ikindi kibazo. Ariko haramutse hari umuntu uhafite ubutabazi nibura bw'ibanze, cyane cyane uwabihuguriwe ubisobanukiwe, akaba ari umuntu ushobora kuba yatanga ubwo butabazi bw'ibanze, ariko akamenya no kuba yahamagara kugira ngo haboneke ubundi butabazi bwisumbuyeho, niba hakenewe ambulance cyangwa se niba umuntu akenewe kujyanwa ahandi hantu, ibintu nk'ibyo. Muri uyu mwaka kandi abatuye mu murenge wa Nyamiyaga mu karere ka Kamonyi batashye inzu mberabyombi biyujurije ku bufatanye n'abafatanyabikorwa b'uyu murenge. Inzu bavugaga ko izabakemurira ibibazo bagiraga byo kubura aho bakorera ibirori, dore ko bajyaga kubikorera mu yindi mirenge. Iyi nzu mberabyombi ikaba yarabatwaye arenga miliyoni 73 z'amafaranga y'u Rwanda, harimo miliyoni 10,100 yavuye mu modoka bagurishije, ndetse akaba yaravuye mu bufatanyabikorwa bw'umurenge. Hanyuma uzajya akenera kugira ibyo akorera muri iyi sare akazajya yishyura ibihumbi 70, harimo ibihumbi 50 y'ubukode n'ibihumbi 20 byo guhemba umukozi uzajya ayitaho umunsi ku wundi. Iyi modoka yari yaje kuko ije gufasha abaturage mu kijyanye n'umutekano, ariko murabizi neza umurenge nta bije ugira, nta nubwo ugira ingengo y'imari. Ibyo byose kugira ngo imodoka iriho, murabizi ko imikoreshereze y'imodoka n'uburyo yabaho biro byari bigoranye. Dusanga igisubizo ari uko twakubaka sare y'imyidagaduro, cyane cyane ko twabisabwaga n'abaturage, cyane cyane nk'iyo bazaga hano ku murenge wa Nyamiyaga, n'umurenge utari ufite aho abantu hahurira abantu benshi. Rero mu busabe bw'abaturage, yaba guturuka ku nama njyanama ku mudugudu ndetse kugera ku rwego rw'umurenge, twemeza ko imodoka yagurishwa, ko byari binyuze mu minaroke yadusabaga yuko mu gihe umurenge udafite bije imodoka umurenge utabasha kuyicunga, twemeza ko imodoka yagurishwa, tugashaka igisubizo kirambye, igikorwa gikomeye kandi igikorwa cy'ingirakamaro mubona namwe mubonera kuri uyu munsi wa none. Imodoka yo urebye ikintu yizaga n'umutekano, ariko nanone abaturage bikozemo bagura esanse. Ariko iyi nzu yuzuye igiye kuba igisubizo cy'abaturage b'iwacu mu Nyamiyaga. Ntabwo bagiraga abantu biyakirira bakoze ubukwe, ndetse n'iyo basezeranyaga hano ku murenge wasangaga bamwe bari hanze kuko twari dufite agasare gatoya mu murenge, ariko ubu ngubu bose mwese ubundi basezeraniyemo nta nubwo isare bayuje. Urumva rero iyi sare ifite igisubizo abaturage b'i Nyamiyaga mu byerekeye imyidagaduro bazajya bagira. Twari dukeneye iyi sare. Ubwanjye nigeze gutumiza inama y'abagore muri rusange, twabuze sare twicaramo, twicaye hano hanze, ukabona ko ari ibintu birebetse nabi. Hajya kuba nk'ubukwe, ni ukuvuga ngo niba hari abageni benshi, bamwe bagahagarara inyuma y'agasare twari dufite gatoya k'umurenge, ugasanga nabyo cyari ikibazo. Mu gusoza aya makuru yaranze uyu mwaka mu bikorwa remezo, abatuye mu gice cya Ryebega, Gikorosi, Katabagemu mu karere ka Nyagatare basabaga ko umuhanda ubahuza wangiritse wasanwa kuko uri inzitizi kuri bo. Ni ibice bifatwa nk'ikigega cy'ubukungu kubera ubuhinzi, ubworozi n'ubucuruzi buhakorerwa, aho ibigori, ibishyimbo n'urutoki ari imwe mu myaka yiganje, hakiyongeraho ubworozi bw'inka. Uyu muhanda bakaba baravugaga ko wari imbogamizi mu kugeza umusaruro wabo ku isoko, bakaba barasabaga ko bafashwa gukemurirwa iki kibazo. Imbogamizi hari uyu muhanda twumva mu murenge wacu n'abacuruzi ntabwo utsindagiye, urabona ni igitaka, turaparika nk'iminsi ibiri kugira ngo hamanze humuke, biduteza igihombo. Urabona imodoka iparitse iminsi ibiri wakagiye ku isoko, umunsi ntabwo ubona inyungu nk'umucuruzi. Ikibazo dufite ni icy'imihanda igenda yangirika, imodoka zibaza gupakira nk'imyaka, ibigori cyane cyane ibintu bikunda kuhera, noneho imodoka ziba zatwara nk'imizigo iremereye, noneho zikaba zitahagera, noneho ibiciro bikaba bikeya kubera ko imodoka zidashobora kuhagera zishaka ya misaruro ziba zitwara. Ubwo rero n'ubuhahirane bukagenda butagenda neza. Ni ikibazo ubunyereri, reka sinakubwira ibiziba mu muhanda. Icyo twifuza nuko mwadukorera ubuvugizi uyu muhanda bakaba bawukora, bakawushamo kaburimbo wenda iciriritse, wenda nubwo byabihenze ariko ikabiciriza, ariko wenda tukayibona. Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Matsiko Gonzagwe yavuze ko hari abashyizweho ngo babe batunganya uyu muhanda mu gihe ingengo y'imari itaraboneka ngo ukorwe mu buryo burambye. Ingengo y'imari ntabwo iraboneka, ariko nk'uko twabibabwiye ni ibintu tuzi dukomeza gutekerezaho. Mu myaka iri imbere turamutse tuboye ingengo y'imari rwose uriya muhanda wakorwa, ariko kuwitaho no kubungabunga nk'uko nabivuze byo ni ibintu tuzi
tuzirikana, ari nayo mpamvu twashyizemo kampani ebyiri ugereranyije n'ahandi mu yindi mirenge. Abaturage bakatabajyamo icyo twababwira ni uko uriya muhanda nk'uko babigaragaza nuko ari umuhanda tuzirikana. Icyo twababwira ni uko ubushobozi twabaye tubonye n'ubushobozi bwo gukomeza gukoresha ziriya kampani, ariko tuzirikana ko niharamuka habonye ubushobozi bwisumbuyeho uriya muhanda uzakorwa neza nk'uko abaturage bacu babyifuza. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru yaranze uyu mwaka mu bikorwa remezo. Ngendi Daniel Niyonkuru.